Kera intare yari inshuti n'inzovu cyane, ku buryo rwose n'izindi nyamaswa zabihamyaga ko aba bagabo bombi bari inshuti. Umunsi umwe inzovu ijya kwa mushuti we intare kubasuhuza no kureba ko baramutse amahoro. Nuko intare ibyutse ibona inzovu rwose irimo kotsa inyama z'imiranzi. Intare isuhuza inshuti yayo iti: "Waramutse muvandimwe wanjye." Inzovu iti: "Ese wabyutse?" Iti: "Narimo gutunganya akantu hano." Iti: "Ngaho vayo ubwo wabyutse wica umwaku." Intare yumva nta muvandimwe yagize nk'inzovu, niko guhera ko irayibwira iti: "Reka duhane igihango." Bikeba ku maboko, intare inywa amaraso y'inzovu, n'inzovu igira ityo. Intare iti: "Ninterwa uzantabare, kandi nanjye nzaza, umwanzi wawe azaba ari uwanjye." Bukeye amapfa aratera, ubwatsi buruma, amazi arakama, ibikoko byose birasohoka. Muri icyo gihe intare iba yabyaye abana batanu, ikajya ijya guhiga ikabura icyo yica, kuko inyamaswa zari zaragiye kure gushaka amazi n'ubwatsi. Hari haciyeho igihe inzovu idasura mushuti wayo intare. Bukeye rero iribwira iti: "Ko maze igihe ntazi agakuru k'inshuti yanjye?" Iti: "Ubundi ko yazaga kundeba rwose, aho ni amahoro." Iti: "Ejo ngombe mushyikeho murebe." Inzovu izinduka iya rubika hafi mu tunyoni, ijya mu gishanga cya Kamiramigezi, yica impongo, yishyira mu kigunira, ijya gusura inshuti yayo ntare. Nuko ikigera mu marembo irasuhuza iti: "Bene rugo, mwaramutse?" Intare iti: "Waraye?" Iti: "Nikaze, reka ntaho uhejwe." Mu gihe kigera ku muryango w'inzu, intare ibiguye inzovu ku gakanu, yishinga amenyo. Inzovu yumva irashize, niko gutaka ituranziza iki muvandimwe wanjye? Intare ikarushaho gutebeza imikaka mu ijosi. Inzovu iti: "Niba ari inyama ushaka, reba muri uriya mufuka harimo impongo." Intare irebye neza isanga koko harimo impongo y'imfizi, irarya, igaburira n'abana bayo. Inzovu iragenda. Nuko intare yisezeraho yibwira iti: "Umbabarire muvandimwe, nari mbikoreye abana banjye." Inzovu iti: "Nta kuba inshuti n'intare koko pe." Inzovu icana umubano wayo n'intare gutyo. Ngayo nguko. Umugabo yasambanyaga umukozi we w'umukobwa, uyu bita umuyaya, ariko n'umugore nawe agasambana n'umuzamu. Noneho rimwe umugabo araryoherwa cyane, abwira wa mukozi ngo: "Sha, uzi ko uryoshye kurusha nyokobuja?" Umukozi nawe ati: "Nibyo boss, kuko n'umuzamu wawe ajya abimbwira ko ndyoshye kurusha mabuja."